akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose buwembura imitima yari yarabye bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose ivugurura iyo rigeze mu mutima biga ibyaha byari byibasiye umuntu ubwo imibereho igahinduka misha hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Nshuti mudukurikiye muri ahatandukanye mu migabane y'isi, muri uyu mwanya twongeye kubasuhuza turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Uyu ni wa mwanya mwiza wo kwigira hamwe ijambo ry'Imana. Muri aka kanya ijwi mwumva nge turi kumwe ni Nirere Abel, tukaba tugiye kwigira hamwe ijambo ry'Imana. Insanganyamatsiko itubwira ngo kuba umukristo nyakuri. Ibyo tugiye kurebera hamwe, ariko kuko ari ijambo ry'Imana ntabwo dushobora kuryiga uko tubyumva, ahubwo turabanza gusenga kugira ngo Imana itube bugufi. Data wa twese uri mu ijuru, turagupfukamiye, turagushimye ko waturinze ukaba tugejeje kuri aya masaha turiho, izina ryawe rihimbazwe. Tugushimiye ubugira neza bwawe bwaduhaye kurama, bukaduha umutekano, bukaduha ubuzima. Tugeze mu mwanya wo kwiga ijambo ryawe, utube bugufi, udusobanurire, uduhe kumva, uzadushoboze kumvira, bidushoboze kubaho ku isi nk'uko ushaka, nugaruka tuzaragwe n'ubugingo mu izina rya Yesu, amen. Twari tumaze kubivuga, tugiye kwigira hamwe ijambo ry'Imana. Insanganyamatsiko itubwira kuba umukristo nyakuri. Kuba umukristo nyakuri birakwiriye ko bisobanuka bitewe n'uko ku isi hari ibyitwa ubukristo byinshi. Hari uko umuntu aba umunyedini akabyitiranya no kuba umukristo, ariko idini n'ubukristo biratandukanye. Ushobora kubarirwa mu idini bakakwandika mu bitabo by'idini runaka, ushobora gukora imirimo yemewe n'idini, ariko mu by'ukuri utari umukristo wemewe n'Imana. Ushobora kuba umukristo kandi ugakora n'iby'itorero rigusaba, bigahura ukaba uri umukristo nyakuri. Kimwe nuko ushobora kuba uri umukristo utemewe n'amadini runaka, ariko wemewe n'ijambo ry'Imana ukaba uri umukristo koko. Rero tugiye kurebera hamwe icyo ijambo ry'Imana rivuga ku bigendanye no kuba umukristo nyakuri. Umukristo nyakuri ni mu mutima. Mu mutima uwajije Bibiliya ikwereka ko umuntu ugiye kuba umukristo nyakuri abanza guhinduka mu mutima. Wenda dushobora kwifashisha amasomo menshi ya Bibiliya, ariko turasoma make. Nko mu gitabo cya Zaburi, igice ni cya 51 umurongo wa 6, haratubwira ngo dore ushaka ukuri ko mu mutima hataboneka uzahamenyesha ubwenge. Imana ishaka ukuri nyako ko mu mutima, ikareba mu mutima wawe igasanga ari byo koko uri umunyakuri, ibyo ukora, ibyo uvuga, ibyo werekana inyuma igasanga ari byo bigaragara mu mutima wawe. Imana ishaka ko ibyo ukora biba ari ukuri nyako mu mutima, ishaka ukuri ko mu mutima hataboneka, aho abantu batareba bya bindi babona inyuma bikaba biri no mu mutima koko, bigaragara ko biri mu mutima. Reka noneho tuzirikane ko kuba umukristo nyakuri intambwe ya mbere ni uguhinduka mu mutima, ukaba umunyakuri ariko mu mutima. Mu gitabo cy'urwa mbere rwa Samweli, ndakeka ari igice ni cya 16 umurongo wa 7, haratubwira ngo Imana ntabwo ireba nk'abantu. Abantu bareba inyuma ku mubiri, ariko Imana ikareba imbere mu mutima. Rero Imana kuko ireba imbere mu mutima hataboneka, niyo mpamvu natwe tugomba kuba abakristo duhereye imbere. Titwishuke ngo tukore bya bindi by'inyuma, ngo nubona watanze cya 10, nubona wakoze iby'idini ryagusabye ngo nuko wibwire ngo bwabaye mu Kristo. Birashoboka ko watanga icya 10 ariko wagikuye mu mafaranga yavuye ahantu habi, wayibye, wambuye, wagombaga kuyasangira n'umuvandimwe ukayamwima, mwene nyoko afite imfubyi yasize zigasonza ntuziteho, ariko ukaza gutanga icya 10 cyo kunezeza idini yawe.
icyo ntabwo cyaba gihuje n'umutima, kuko umutima nama ukurega ko babana utabagiriye neza ikwiriye nk'umubyeyi kandi ukarengaho ugakora icyo idini rigusaba, n'ubundi ubwo uzaba utari umukristo. Nubwo imbere y'idini waba ugaragara nk'aho uri mwiza, ariko imbere y'Imana ntabwo uri mwiza, kuko nawe ubwawe umutima wawe ukwemeza ko ibyo utakoreye abo bana ariho wagombye kubikora. Ushobora gucuruza inzoga, ushobora gucuruza n'ibindi bitari byiza, ushobora gukora ibintu bitari byiza ukabikuramo inyungu zanyu ukazitangamo 10% imbere y'Imana ukaba utashimwe, kuko Imana ireba mu mutima ikakugaya, ariko abantu bo kuko bareba inyuma bakagushima bibwira ko ari byiza, maze nawe wabona abantu bagushimye ukibwira ko uri umukristo. Oya, ubukristo nyakuri ni ukubutunganya imbere mu mutima, ibyo ukora bihamanije n'umutima nama wawe, nkuko mu nzandiko za Yohana yatwandikira atubwira ngo bakundwa, imitima yacu nitaducira urubanza turatinyuka imbere y'Imana. Rero birasaba ko tuba abakristo ariko duhereye imbere mu mutima, tukajya dukora ibyiza bikaza inyuma abantu bakabibona, ariko byavuye mu mutima wera. Atari ukuvuga ngo reka mbikorere kugira ngo idini ritangaya, atari ukuvuga ngo reka mbikorere titampana, atari ukuvuga ngo abavandimwe batangaya. Oya, ahubwo ukabikora kuko Imana yakuremye ishaka ngo uzajye ukora imirimo myiza, mbese nawe ukagenekereza ukavuga uti nkurikije uko mbona ijambo ry'Imana rivuga, nanjye ndumva ari byo byiza, ndumva ariko kuri, maze ukabikora ufite n'umutima ubikunze bivuye mu mutima mwiza. Ibyo nibyo byitwa ubukristo. Imana ikeneye ukuri ko mu mutima, kandi Imana ntireba nk'abantu, abantu bareba inyuma, ariko Imana yireba mu mutima. Niko mu rwambere rwa Samweli 16:7 hatubwiye. Imana ntireba nk'abantu, ahubwo ireba imbere mu mutima, mu gihe abantu bo bareba inyuma kubigaragara. Rero ntukibeshye, ntukishuke, ntitukibeshye. Imana ishaka ubukristo ariko buvuye imbere mu mutima mwiza. Ntukereke umuntu ibyiza inyuma, ariko mu mutima umushira igico. Nubwo waba ubarirwa mu idini, nubwo waba uyoboye idini, nubwo waba uririmbira, nubwo waba ushimwa n'idini yawe, ariko imbere y'Imana ubugayitse, ntabwo uri umukristo. Mu byakozwe n'intumwa 24 umurongo n'uwa 16 hatubwira ko igihe Pawulo yari ari kwiregura imbere y'urukiko, yasobanuye ko ibyo ahirimbanira mu mutima ari ukutagira umutima umurega ikibi agirira Imana cyangwa abantu iminsi yose. Ubwo bivuze ko kuba umukristo nyakuri ni ukuba uriho, ariko mu by'ukuri imbere y'abantu nta kikurega, n'imbere y'Imana nta kikurega, ufite umutima nama uhamanije n'ijambo ry'Imana, utakurega ikibi cyangwa ikibi imbere y'abantu cyangwa ikibi imbere y'Imana. Uko niko kuba umukristo mu mutima. Ukaba uri umukristo ubyemererwa n'ijambo ry'Imana, uhamanije naryo uko umutima nama ukubwira. Mu mutima nama ukaba mu by'ukuri ufite umutima utagucira urubanza, nawe ubwawe wihamiriza ko ibyo ukora byemewe n'ijambo ry'Imana. Ariko nubwo wabikora bikemerwa n'idini, ariko ijambo ry'Imana ribiciraho iteka, ibyo bituma utaba umukristo, ahubwo ukaba umunyedini. Ubwo buri w'idini yawe nk'uko wabarirwa mu ishyirahamwe runaka, ariko ubwo ntabwo uba uri umukristo. Ahubwo kuba umukristo ni ukugira imico myiza yemewe n'ijambo ry'Imana, ariko ituye imbere mu mutima, aho abantu batareba, akaba ariho hava ibyo byiza ukora. Ukaba ushobora kubwira umuntu ngo mwene data, no mu mutima ari kubyumva. Ukaba ushobora kubwira umuntu ngo uramukunda, no mu mutima ari kubyumva. Ukaba ushobora kubwira umuntu ngo komera, no mu mutima ari kubyumva. Ukaba ushobora kubwira umuntu ngo ngwino urye, no mu mutima ari kubyumva. Ariko umutima unyuranyije n'ibitekerezo byawe, mu by'ukuri waba wibeshye, waba uri gushaka kubeshya Imana, kandi Imana itabeshywa kuko ireba mu mutima. Noneho umaze kuba umukristo mu mutima, umaze kumva uhamanije n'ijambo ry'Imana, umutima utagucira urubanza, umutima wawe wumva ibyo ukora, ibyo uzi neza nk'ibyemerwa n'Imana, wamaze kumenya ko ijambo ry'Imana ryemera, ukaba ubikora bitari inyuma gusa mu mico y'idini, ahubwo bikaba biri imbere mu mutima, ariko mbese umutima wawe umeze. Kuko ukutekereza burya ni kuri, ntabwo umuntu ari uw'inyuma, ahubwo umuntu ni uw'imbere. Nk'uko telefone igira batiri, wakuramo batiri ikaba itaye agaciro, ni nako n'umuntu umukuyemo ibitekerezo yaba atakiri umuntu. Ni nayo mpamvu Imana igiye kukubara, ibara ibitekerezo byawe, ikabara imigambi yawe, ntabwo ibara iby'inyuma. Ibyavuye mu mutima n'iby'Imana iha agaciro, kuko nibyo muntu. Noneho
igihe cyose uzi yuko ushaka kuba umukristo, we kujya ugendera ku mihango y'idini ngo ubwo idini ryemeje ibi nawe akaba aribyo ugenderaho ngo ubwo wabaye umukristo. Oya, ahubwo uzajya usoma ijambo ry'Imana, ibyo uzasanga Imana yemera, ibyo wasomewe mu ijambo ry'Imana, nubikora ariko ubikuye ku mutima wemera kandi ukunze, ibyo nibyo Imana ishaka. Imana ishaka ukuri ko mu mutima hahandi hataboneka. Uko niko Imana imeze, ndetse n'abakurambere batubanjirije nuko babikoraga, bahirimbaniraga kubaho bafite umutima utabarega ikibi imbere y'Imana cyangwa abantu iminsi yose. Noneho umaze kugera kuri iyo ntambwe, utera intambwe ya kabiri. Intambwe ya kabiri ni ukuba umukristo ariko bukagaragarira mu muryango wawe, kuko hari igihe umukristo ukaba umukristo hirya y'inzu, hirya muri rubanda, uri umushyitsi aho batakuzi, aho utaziranye nabo. Burya n'Abanyarwanda baciye umugani, bavuga ko mu by'ukuri umwanda w'umushyitsi wuma vuba. Aho utashye urigengesera ugahishahisha, nabo bakakwitwararikaho, ukahava batakumenye nawe utabamenye. Rero icyo Imana ishaka ni ingeso zawe zikurimo nyirizina. Rero mu muryango wawe, kuko ari huba umunsi ku wundi, ubu hari mu gitondo, ukahaba amanywa, ukahaba ijoro, nibo bazi imico yawe neza, ni nabo utashobora guhisha ingeso zawe, ni naho ugomba kwitoreza kuba umukristo. Imico yawe kuri mu mutima ikagaragarira mu rugo rwawe. Ubwo rero aho mu rugo rwawe urasabwa kuhaba uri umukristo bigaragara, kuko umunyezaburi muri Zaburi 112 umurongo wa mbere yavuze ko hahirwa uwubaha Uwiteka akishimira cyane amategeko ye, urubyaro rw'uwo muntu ruzagira amaboko mu isi, cyangwa se ruzagira imbaraga rukiri mu isi. Noneho arahirwa umuntu wubaha amategeko y'Imana, arahirwa umuntu yishimira, arahirwa umuntu wubaha Imana. Ubwo urasabwa kuba wubaha Imana mu rugo rwawe kugira ngo narwo ruhirwe, rugira amahirwe, kuko rurimwo abubaha Imana, umugabo wubaha Imana, umugore wubaha Imana, umwana wubaha Imana. Noneho umuntu wese ushaka kuba umukristo nahere mu mutima we, abyerekanire mu muryango we, bibone gusakara muri rubanda. Ariko iyo mu rugo uri gica, wagera hirya bakabona uri intama, ntabwo uri umukristo. Ibyo nibyo bita kwiyoberanya. Ahubwo kuba umukristo ni ukuba umukristo mu mutima, ukabigaragariza mu muryango, bikabona gukwira hose, kuko amazi agira isoko. Ntabwo wabona umugezi utabonye isoko. Rero isoko ni mu mutima, isoko ni ku Mana, ikabonekera mu mutima, ikagera muri wowe, isohorera mu mutima, ikiyereka abantu iturutse mu rugo rwawe, ikabona gukwira mu isi. Iyo uhushije rero ukaza mu rugo bitari mu mutima, ntabwo wabishobora. Wakora neza rimwe ubundi ukabizambye. Ariko noneho iyo umaze gukora, iyo umaze kuba umuntu utekereza neza, ugambirira neza, uhamanije n'Imana, hanyuma ukongera ukaba uri umuntu ugaragara mu rugo rwawe nk'umuntu wubaha Imana, uri umugabo wubaha Imana, uri umugore wubaha Imana, uri umwana wubaha Imana, aho mu muryango nyine ahuba bakuzi neza, nawe uzi neza, ukihanganira ibikugora, ukihanganira ibitagenda neza, ukavuga neza, ugatanga inama nziza, ukihangana, ugakora ibyo ushinzwe ukabitunganya nk'uko Imana ishaka. Ubwo nibwo uri umukristo mu muryango. Iyo ni intambwe ya kabiri, aho niho ubukristo bugaragarira. Noneho aho umugabo n'umugore basabwa kuhabana ariko bubahirije izi ngingo zikurikira. Kugira ngo ube uri umukristo, uri umugabo w'umukristo, uri umugore w'umukristo, urasabwa kubahiriza amagambo yanditswe mu Befeso igice cya 5 uhereye ku murongo wa 22. Umugabo n'umugore barasabwa kubana bubahana, bakundana. Izo ngingo zombi zirabareba, nizo zerekana ko ari abakristo. Umugabo n'umugore bakundana, umugabo n'umugore bubahana, ni ikimenyetso cy'uko ari abakristo. Cyane ko turi mu minsi y'imperuka, aho Bibiliya mu gitabo cya Mika igice cya 7 kitubwira ko abanzi b'umuntu bazaba ari abo mu rugo rwe, kugeza ubwo umugabo n'umugore bafumbatana batazashobora kwihanganirana no kubwirana amabanga. Noneho kuba mwebwe mubanye mukundana, mwubahana, icyo ni ikimenyetso cy'uko muri abakristo. Nanone mu gitabo cya Petero urwa mbere igice cya 3 umurongo wa 7 hatubwira ko umugabo n'umugore bakwiriye kubahana, bagakundana, kugira ngo amashengesho yabo ye kugira inkomyi. Ibi bintu biramutse bibuze mu muryango, ukitwa umugabo utubaha umugore wawe, ukitwa umugore utumvira umugabo wawe, n'ibindi byose wakora bari ubusa, ntabwo uri umukristo. Hirya wajya mu idini ukaririmba, wageraho ugatanga ibisabwa,
ariko mu by'ukuri imbere y'Imana n'imbere y'abanyabwenge bazi kureba bazi Bibiliya ntabwo uri umukristo niba utubaho umugabo niba udakunda umugabo, ntabwo uri umukristo niba utubaho umugore niba udakunda umugore, ndetse n'amasengesho yanyu ntashobora kumvirwa, kuko aho muri Petero 3:7 aravuze ngo mugomba kubahana kugira ngo amashengesho yanyu atagira inkomyi. Ubwo rero mushoboye icyo muba mwamaze kugera ku rwego, ku ntambwe ya kabiri yo kuba abakristo. Ikindi cyitabwaho ni uko dusabwa kubana duhana amahoro. Aho ni mu gice cya 8 indirimbo ya Salomo umurongo n'uwa 10 hatubwira ngo nicyo gituma narabereye umugabo wanjye nk'ubonye amahoro. Ubwo umugabo n'umugore Bibiliya muri Petero 3:7 habwira umugabo ngo azubaha umugore. Mu Befeso 5 hagategeka umugore ngo azagandukira umugabo ubwo azamwumvire, ariko Bibiliya ikongera ikabahuriza hamwe ngo bazakundane, maze ubwo mu gukundana mu kubahana bagaheshanya amahoro, ku buryo umwe abaho ahesheje undi amahoro undi nawe akabaho ahesheje undi amahoro, kandi utibwira ngo mugenzi wawe ngo uzamukunda ngo uzamwiyumvamo ari uko ameze nk'uko ushaka. Oya, nawe ntumeze nk'uko Imana ishaka, ndetse nawe ubwawe hari aho ujya wibangamira ukabona wakoze ibintu kutari ushaka. Bikwereke ko mu isi tugomba kubana twihanganirana, kuko n'Imana itubanye yihangana, na leta ibana abaturage yihanganye ikurikije amafuti ntiyabana nabo, n'umubyeyi abana be ari ukubihanganira, bitabaye bityo ntawashobora kubana nabo, ndetse n'umugabo atihanganiye umugore ntibashobokana, n'umugore atihanganiye umugabo ntibashobokana. Ubwo kubana kwacu biradusaba ko tuba tuzi kwihanganirana. Ngo niko byanditswe muri Yakobo igice cya 1 haratubwira ngo tugomba kubana ariko twihanganiranye, mujye mureka kwihangana gusohoza umurimo wako. Yakobo igice ni cya 1 umurongo n'uwa 3 ndetse n'uwa 4 haratubwira ngo tujye tureka kwihangana gusohoze umurimo wako. Rero ngo tubone kuba dushyitse tutabuzeho na gato. Kugira ngo ube umukristo ubushyitse utabuzeho na gato biragusaba ko ubuzi kwihangana. Umukristo utazi kwihangana ntabwo aba ari umukristo, kuko abakubwira nabi ntibazabura, nubwo hagira bihana ariko bavuga nabi bazakomeza. Ibizakwendereza ibizagushotora birahari bitazarangira ku isi. Urasabwa kubuzi kwihangana, imbere y'umugore wawe ukamenya kwihangana, imbere y'umugabo wawe ukamenya kwihangana, imbere y'urubyaro ukamenya kwihangana, imbere y'ababyeyi ukamenya kwihangana, imbere y'abaturanyi, imbere y'abo mukorana muri sosiyete. Ahantu hose ubuzima bwose busaba kwihangana kugira ngo ubushyitse utabuzeho na gato. Uramutse unaniwe kwihangana, ubwo ubukristo bwakunanira, ndetse n'umuco mbonera usanzwe wakunanira, kuko mu buzima bwose ku isi ni ukwihangana. Rero aha muri Yakobo igice cya 1 umurongo wa 4 haratubwiye ngo mujye mureka kwihangana gusohoza umurimo wako kugira ngo mube mushyitse mutabuzeho na gato. Umukristo utazi kwihangana ntabwo abashyitsi. Rero turasabwa kumenya kwihangana. Noneho ubwo umugabo n'umugore bamaze gushobora kwihangana, bagashobora gukundana, bagashobora kubahana, bagashobora kugandukirana, barasenga Imana ikabumva ko bakuyeho inkomyi. Itangiriro 24 umurongo 67 haratubwira ngo Isaka ashyingirwa Rebeka yamugejeje mu nzu ya nyina yari yarapfushije, maze kuboneka kwa Rebeka kumara Isaka umubabaro wa nyina yari yarapfushije. Noneho umugabo n'umugore umwe akwiriye kuba ari igisubizo kuri mugenzi we ku buryo amumara umubabaro. Iyo habayeho kutamarana umubabaro ahubwo hakaba gutezanya umubabaro, mu by'ukuri ntabwo tuba turi abakristo. Ahubwo turasabwa kuba abakristo ku buryo umwe abonera ikiruhuko kuri mugenzi we, isi tugafatanya kurwana n'ibiturwanya, tugafatanya imitwaro ibituremerera, ibi byose tukabifatanya, ariko buri wese akaruhukira kuri mugenzi we, tukabonera ibisubizo. Ukamubera umujyanama, ukamubera wo kumukosora, ukamubera wo kumwunganira, ukamubera wo kumuhumuriza no kumukomeza. Ubwo niho muba mubanye mu buryo bwa gikristo. Uko niko ubukristo bwiyerekana mu muryango, ariko kubana mu muryango turyana dushihurana ntabwo bitanga amahoro kandi ntabwo bigaragaza ubukristo. Ahubwo turasabwa kuba abakristo kugira ngo imico ya Kristo igaragarire muri twe, utubonye wese abone kudutangira ubuhamya ko turi abakristo. Mu gitabo cyitwa Urugo rwa Gikristo, paje yacyo ni paje ya 90,
aratubwira uko umugabo n'umugore bakwiriye kubana mu buryo bwiza bwa gikristo. Mwembi mugomba kubanza guhinduka. Buri wese muri mwe ntasobanukiwe icyo kubaha Imana ari cyo. Mwiga aya magambo: uwo tutabana n'umwanzi wanjye, kandi uwo tudateraniriza hamwe arasandaza. Turasabwa kumenya ko iyo abantu badahuje, umwe aratereka undi akamena, umwe aravuga undi akatongana, umwe yatanga inama undi akayisenya, noneho tukabana turyana, tujya impaka zango turwane, noneho kubaka tugasenya, kandi hari imivurungano Imana ntihishimira. Ko Imana ni y'amahoro, ntabwo ari intambara, ntabwo ari imivurungano. Rero niba dushaka kuba abakristo tutibeshya, turasabwa kubugaragariza mu miryango yacu. Noneho ati ndizera ko mwembi muzahinduka abana b'Imana nyakuri, bagaragarira Imana, mukaba abagaragu b'Imana, mugasohoza inshingano, noneho amahoro, ibyiringiro, kwizera muzabihabwa. Nituramuka tubaye abantu b'Imana, tugashaka amahoro, ibyiringiro n'umunezero, tuzabihabwa nk'impano. Rero nanone iyo tumaze kuzuzanya, tumaze gushyira hamwe, kuri iyi paje y'iki gitabo ya 90 urugo rwa Kristo, hatubwira ko umugabo n'umugore nibashyira hamwe, ibyo bazakora bizagenda bifate ku bana babo. Nituba beza mu mico, abana bacu bazatwigiraho. Nituba babi ngo umugabo n'umugore bahora bahekenya amenyo, icyo kibi kimenyetso baharatura mu bwenge bwabo kikazafata no ku bana babo, maze tukaba dusize umurage mubi, ariko ari twebwe twabibye imbuto mbi. Rero kwitwa umukristo ntabwo ari ukwitwa iryo zina gusa, ntabwo ari ukugira idini ubarirwamo, ntabwo ari ukuba wuzuza iby'idini risaba, ntabwo ari imyaka myinshi umaze mu idini, ahubwo ni imico ihuje n'ijambo ry'Imana, kandi turutse mu mutima ikagaragarira mu muryango. Maze imbere y'urubyaro, ari umugabo ari umugore, turasabwa kuzuza aya magambo aboneka mu Befeso igice cya 6 umurongo wa 4. Haratubwira ngo namwe base ntimugasharira abana banyu, ahubwo mubarere mubigisha iby'umwami wacu ashaka. Turasabwa kuba abantu birinda gusharirira urubyaro. Turasabwa kumenya ko umwana iyo ari mu myaka ya mbere ibanza, kuva mu buhinja kugeza ku myaka 10 aho hagati, ngo aba ari umwana wo gukundwa, kandi nawe ukunda abandi. Aba ari umwami wo gukorerwa, kuko nta mirimo tuba twari twamuzeraho. Aba ari umuntu witoza, udukunze, wigana, ntabwo tuba turajya impaka. Iyo umwana agaze hejuru y'imyaka kuva kuri 12 kuzamuka, 11, 12 kuzamuka, aba yinjiye mu myaka y'ubugimbi, ahari ukwibeshya, aho umwana yigana ibyo abonye byose, akaba ageze mu myaka imeze nk'ubusazi, akaba ari uwo kwihanganirwa, kugira ngo iyo myaka azayirenge. Nibura ukamugeza mu myaka 18, yaba yaragize igikuriro cyihuta kimeze neza, wenda 18 akaba ari gusoza ubugimbi, maze akaba ari kwambuka muri 19, 20 yinjira mu busore. Rero no mu busore hari amafuti, hari imbaraga nyinshi, hari ubwenge, hari n'igishoro, ariko habamo n'amafuti ya gisore. Ubwo araba kwihanganirwa, kwigishwa, gutozwa, kugirwa inama, guhora mu ihaniro. Rero ngo twirinde kubahata no kubarakaza. Ndetse no mu Bakolosayi igice cya 3 umurongo wa 21, naho hatubwira ko igihe turera abana bacu twirinda kubasharirira, ngo kugira ngo batazinukwa. Mu muryango wa Gikristo abantu birinda ibintu byo kureresha ubukana, urukoni, ibitutsi, ibintu by'iterabwoba, ahubwo hakabaho gutanga inama, kwigisha, ibiganiro, guhana, gukosora, gucyaha, noneho bigaherukwa no kubasengera. Ibyiza wabigishije ukabiherekeresha amashengesho, kugira ngo Imana yaremye umutima w'umuntu, yaremye umuntu, noneho igucumbure aho wagejeje, maze nayo ikore ibiri mu bushobozi bwayo, izahindura umutima. Dore ko ababyeyi dufite ubushobozi bwo kwigisha, dufite ubushobozi bwo kuyobora, dufite ubushobozi bwo kumenyereza, ariko mu by'ukuri ntabwo dufite ubushobozi bwo guhindura umutima. Niyo mpamvu dusabwa twebwe gukora ibyacu, twabirangiza noneho tugakora ibiri mu ruhande rw'Imana, tugasenga. Twamara gusenga tugasaba Imana ngo ibyo twamaze gukora, ibitari mu bushobozi bwacu ibidukorere, ibyo twebwe twashoboye ibihire, ibikomereze mu mitima y'abana bacu, kugira ngo noneho ibyo twebwe ibidashobokera abantu bishobokera Imana ibikore, maze tuzabona urubyaro rwiza. Kuko turi kurera ariko duhanganye na Satani, tudafatanije n'Imana, ntabwo twazagira icyo tugeraho. Reka rero
Imana idufashe idushoboze kugira ngo ibyo twebwe tutakwishoboza tuzajye tubisaba Imana ibidushoboze, kandi ibyo dushoboye tujye tubikora bivuye ku mutima, kandi tugendeye ku ijambo ry'Imana, kuko ari wo mucyo twahawe, kugira ngo twe kuba abanyedini gusa, ahubwo tuba abakristo nyakuri nk'uko Imana ishaka, kuko ireba mu mutima, ntibeshywa, ntihuga, ntihishwa, nta mwijima wagira icyo yihisha. Ngaho Imana iduhe imyumvire myiza, kandi duhe kumva izadushoboze no kumvira, tuzave mu isi turaga ubugingo n'imiryango yacu mu izina rya Yesu, amen. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose, buwembura imitima yari yarabye, bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose, ivugurura iyo rigeze mu mutima, riga ibyaha byari byibasiye umuntu, ubwo imibereho igahinduka misha, hashingwa umushinga wo kunezeza abandi.